Evo bato. E fiancera hari? Ee nga 2020 hari je mango. So, lezo fiancera. Uziko vuze ngo fiancera hari? Haita numva ko mukwa mbere. Nangize ngo guhise wumva ukonje. Mise na fushe se. Nese na kondu taraje gutereta cyane tureka yoraje gutereta. Amagandi. Hanyuma tegare umuntu wibariza agira ngo mbe ni hari amakuru yabona kuri ubuseko bikaze. Eh, uze kwimbaza neza nidufunga mikro. Amagandi batatwumva ubu ngubu. Reka numve niba ndi muri iyo kategori. Wowe kuri wowe twese tugira umuntu dushushanya nubwo bavuga ngo umuntu arapanga Imana ikakugenera ariko still urapanga uko byagenda kose. Kuri wowe ubukobwa mwiza umuntu mwahuza yaba ameze ate? Umuntu twahuza icya mbere ubukuru ubu ngubu ku myaka afite nuwakwakira ibyo nkora ariko ntabyakire kubera yuko aje kugira ngo arye nyine aryeho, ahubwo akabyakira kubera ko afite ubwenge asobanukiwe, akumva akamaro k'ibyo nkora, akumva ko ari byo byangeza. Ikindi buri muntu uwo ari we wese akunda umuntu wiyubaha, umuntu wigirira isuku, umuntu kandi ufite gutekereza nyine ubona afite ahazaza. Ibindi byo Imana uko yaguha wakwakira, ashobora kuba afite umubyimba nk'uwo wawe aringaniye, ubundi hakaza ufite iby'inyuma nka za butu za benzi nizo ziba ndende zimwe za kera zisorongotoye, ashobora kuza ari muremure cyane kuri wowe biterwa n'uko wakunze. Ariko akenshi ugiye kureba ikintu ureba cya mbere ku myaka mfite ntago ari umukirimo gutekereza ku byerekeranye na shepu n'ubwiza n'iseko n'agasura, hari imyaka ugeramo ibyo bikarangira ugatangira kuvuga uyu muntu koko ni urugendo twakomezanye. Ariko urabona nk'ibi uko nibereyeho nka papa Sava cyangwa se buri koko wakaba mfite muri bwa buryo nyine udasobanukiye filimi cyari cyo akaza kubonamo wa muboye, ariko akavuga ati nuko ari umuboye akaba ari agasinzi ndabirya cyangwa undakaza ati ndabimukuramo barahari nabura baza ubu ntacyo. Niyo yabasa na Maria umwe wabyaye Yesu sinacyo twapanga. Ahita anyura aho yanyuza yinjiriye yaca aho gawe yinjiriye akasokaza ariko ari